Hello bakunzi banjye, nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza nk'uko mubibona. Hano tugiye gutegura ibihumyo, isosi y'ibihumyo. Ndabyutse ndavuga nti kuki tutategurana ibihumyo. Hano nari ntangiye kubironga ngo nze kubikata, namaze kubironga urabona ko ni ukubironga mu mazi meza. Hano nari ndi kubironga, urabona ko hano nabironze, nari ndi kubironga neza kuko bikunda kuba bifite udutaka tuba twasigayeho umuntu atabona neza. Niyo mpamvu bisaba kugira ngo ubironge neza kimwe ku kindi, ugenda ubironga neza atavuga ngo urabirongera mu kavuyo, ugenda uronga kimwe ku kindi, ugenda ukuraho itaka n'imicanga biba byagiyeho kumwe baba babivomerera. Noneho nahise ntangira kubikata. Hano nari ngiye kubikata, ikirere cyari gisa nabi, navuze nti reka nigire muri salo. Nari ndi kubikata, ndavuga nti reka nensitare mbereke ukuntu mbikata. Ubu hano nari ndi kwensitara telefone neza kugira ngo muze kubibona. Urabona ko nari ndi kubikatamo duto duto, ukata duto duto kugira ngo bize gushya neza, kuko iyo ubikase binini ntabwo bishya neza, kandi bitaye neza rwose ntabwo biryoha. Ubu hano nari ndi kubikata neza, mpetse n'umwana, niyo mpamvu ntaheruka kubaha videwo. Nari ndi maze iminsi nibarutse, nari namuhetse hari akabeho, ndavuga nti kamuheke ataza kurwara amagiripe y'impinja ndayazi. Ndakomeza ndabikata, ariko mbibutsa gukora subscribe, like, comment na share kugira tujye dukomeza tubane mu gutegurana amafunguro. Hano ntago nigeze nkoresha kamera, nakoresheje telefone isanzwe, niyo mpamvu amashusho atagaragara neza, ariko byibuze murabasha kubibona uko ibintu ndi kubikora. Aha nari ndi gukata duto cyane kugira ngo nze kubiteka bize gushya, njye kubona agasosi kameze neza. Rero nkomeza kubibutsa ko tuzajya dukomeza tubana kuri iyi channel yacu. Ubwo hano nari maze kubikata, ndavuga nti do murebe ukuntu tumeze. Aha nahise mvuga nti reka mbiterekeho, nakoresheje utuvuta dukeya mbishyiramo bihita bibyara amazi. Ibihumyo niko bimeze, bihita bibyara amazi. Iyo bibyaye amazi nta kibazo, urayareka, niyo abihisha kenshi. Aya mazi bibyara niyo abihisha. Ubundi iyo umaze kubyara amazi uhita ubipfundikira. Dore ndi kubereka nti dore byabyaye amazi menshi. Aya mazi rero uhita uyarekeramo akaza kubihisha, ukongera ugaruka usanga byabaye neza. Nanjye hano nabiretse ngo amazi byabyaye abanze akamemo, ari nako bisha. Urabona ko biba bigenda bihinduka. Maze reka mbipfundikiye iminota mikeya, mu gihe ndi kureka ngo bishye mba ndavuga reka njye kuba ntegura ibindi ndi bukoreshe. Nakoresheje igitunguru kimwe na puwavuro imwe na seleri, ndapa n'inyanya kugira ngo bize amazi twasize ari mu bihumyo aze kuba yakamutsemo. Dore aha rero noneho murabona ukuntu ya mazi yakamye bimeze, byahiye byegeranye. Reba urabona nari ndi kunyuzamo umwuko mberekane, murabona ko amazi yakamyemo byamaze kumera neza. Hano nahise nshiramo igitunguru na puwavuro kugira ngo bize gushya neza. Ibitunguru maze gushyiramo ibitunguru, hano haba hagezeho umwanya wo gushyiramo twa turungo tundi dusanzwe. Hari uturungo umuntu ashyiramo kugira bize kubereka black pepper, harimo na paprika na magi. Iyi ni black pepper nari ndi kubereka, nayo turayishyiramo. Nkomeza mvanga kugira ngo igitunguru cyacu kize gushya neza na puwavuro. Ubwo nakomeje mvanga kugira ngo ndebe ko cya gitunguru kiza guhindura ibara na ya puwavuro. Nahise nshyiramo ya paprika na magi na Black pepper ntabwo nabiberetse mbishyiramo, ariko nabishyizemo, ndabivanga, mbona ka paprika ntikakoze, ndavuga kageremo akandi keya kugira ngo isosi yanjye ize kuba isa neza kandi inaryoshye. Paprika ni ikirungo cyiza, mwese ndakibatoye uzakigure ku gasosi mu mboga, ewana ikora umuti bya hatari. Urabona ko ibihumyo byacu byahindutse, byahinduye ibara. Nahise nshyiramo inyanya zacu twarapye. Ngewe nkunda gukoresha inyanya zirapye kubera ko sinkunda turiya dushishwa tw'inyanya tuza mu biryo, Mana yanjye turambangamira. Niyo mpamvu akenshi inyanya ngenda zirapa nkoresheje râpe, cyangwa se n'aba nkeneye nyinshi nkoresha blender. Ubwo nazirapye ngeze ndavane, iyo maze kuzishyiramo reka mbere nze kuzireka zize gusha, ndagaruka kureba ko inyanya zamaze gusha zimeze neza. Urabona ko hano namaze kuzishyiramo, navanze, ndavuga reka mpfundikire zize gusha neza, ndagaruka zahiye ndebe. Wow, murabona ko inyanya zahiye neza. Inyanya zitahiye zibisha isosi, hano zari zahiye neza, we zitangiye no gushirira. Nahise nshyiramo ka sauce tomate, nashyiramo ka sauce tomate, nkoresha red gold, nubwo twese byose tubyita ngo ni sauce tomate, ariko nahise nshyiramo utuzi dukeya. Isosi yanjye urabona ko yahiye imeze neza, hano twari tugiye kuyirya, urabona ko zimeze neza, iregeranye, iryoshye kubi, ndayibatuye.